Ngo bimaze kurangira gutya, jye narebye buri kintu nakora. Ndacyabivuga, nta niyo yanjye Bo, muzabona. Mwa bagabo mwe. Ngo ntaki? Nta busa bwanjye bazabona n'icyo banziriza ngo nanze kuba indaya yabo hose. Hari databukwe n'icyo ankora, hari n'uyu uvuga ko nguhakanira. Genda hari bivuga. nawe Umva. wasenyeye Mazimpaka. Genda bivuga. Wasenyeye Mazimpaka, wishaka gusenyera na Yohana. Muyaka, nimba utari serious, uri gukora ikiganiro kizima? Ikiganiro kizima se ngende ndi gusaba, ntabwo ndi kwiba. Uri gusabira kuri kamera. Niba unyimye ndagenda. Nyine urasabira kuri kamera, wazansabye ku giti cyanjye. Wigeze umusaba se? Uzamase serious? En tout cas vraiment mimi nafurahi sana. Yewe, kandi nawe ashaka ko ndangiza kugira ngo yakire undi mukiriya, aranyemerera, arambwira ati yikuremo. Nayikuyemo amasegonda mba ndarangije, ariko iyo nambaye Prudence ntabwo ndangiza vuba rumwe. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Uzi ko na polisi itinya RIB? Wari ubizi? Uzi ko ngewe ejo bundi nari mfungiye rwose amenyo, umupolisi njye yarambwiye ati ngo mbabarira winjire, nagukubita ukajya kundega kuri RIB. Icya kabiri, abagore bakunda inkuru. Joel, nkuziho kubara inkuru, mbikuzi. Ndagira ngo Rasheli ngubwire ko ushatse umugabo uzi kubara inkuru. Joel n'ahantu inkuru zitari yayihimba. Joel ahantu inkuru iri arahagarara akayitara neza yitonze. Abashoferi bari mu nyonga zawe, abafundi bari mu nyonga zawe, abayedi bari mu nyonga zawe, abantu bose bari mu nyonga zawe, bari mu nyonga zawe, bari mu nyonga zawe, eka bose bari mu nyonga zawe. Ntabwo wigeze usebaho mu buzima? Nshobora kuba mfite na certificat y'urubwa. Narasebye koko, narasebye ku buryo reka mce abantu intege. Umuntu wumva ari kunsebya, sha, ni ukuri nushaka uzabireke, kuko sinaseba, ntabwo bishoboka. Nta gisebo ntasebye wakwadukana. Cano ko ari ugutinya tiyeri ahandi tiyeri ntabwo umuzi, umuvugizi wa RIB yarambwiye ati reka nongera kukubona uri kureba ikibero cy'umukobwa muri mu kiganiro, nzagukatira noneho bakimagerageza. Buriya nkureba nkumva nagukacira ariko. Iwe ni mu kanya niyo igiye guherekeza. Icyo nibaza na kariya kariho imbunda karaca i Nyarugenge. Ariko abantu mujya mu murenge gusezerana, ari amagambo muvuga muri gusezerana, mwese murayazi cyangwa mugendera mu kigare? Ngo njyewe Franco nemeye nta gahato. Imbere hicaye gitifu n'umudaso. Agahato karenza ko ni akahe? Ndavuze ngo njya vuba vuba, njya niko mvuze. Wandiye vuba ntarashyura umutwe. Reka dusenge. Ndavuze ngo Reka dusenge. Njya vuba vuba, senga. Ngaho senga, ndagutegereza. Senga vuba vuba, ndabona Imana iri bubihe n'umugisha. Gira vuba. Ye Mana yacu! Senga. Dore ndi umugaragu wawe nsabi. Bwa nyuma na nyuma, dore ngiye kumujya. Ndavuga ngo nta muntu nzajya. Ndebere, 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 ndebere. Uri umunebwe mu rwego na saa 9 utabyuka ngo usenge, warangiza ukaza kubaza ariko kubera icyo Abasilamu bakira. Impamvu bakira, bazi gusenga, bazi isaha y'isaa 9 ko marayika aba yohereje, Imana iba yohereje abamarayika bashinzwe amasengesho. Kandi iyo saha ya saa 9 n'umupagani ubyutse agasenga arasubizwa. Nimba mutari munabizi, mubimenye, ndabibabwiye. Bagasanga ba bene wacu barimo bararwana no kuvuga ibyo bashaka. Bo bazi ubwenge, bazi gusa. Nawe wowe niba ubonye iminota yo gusenga, uba uri muri Mana aranzengereje, mukubite, ndamutogoje, ndamumanuye, nkubise imbaraga ze, mukubite. Musenga muri kamere y'inzangano z'abo mudashaka, mubatogoza, mubakubita. Uracyarwana n'abarozi, uracyari muri level yo kwirirwa urwana n'ibintu biciriritse. Ntugasengera ahantu utiyumvamo ngo ni uko ariho mama wawe yakubyariye. Ngo abashumba ngo nibo batukanaga, nta mushumba ugitukana. Ahangaha hari umukecuru aratuka, agatuka na shefu w'umudugudu n'umuyobozi n'uw'akagari, twese akatwandagaza, agatuka uwo hakurya, agatuka uwo hakuno, agutukira aha ku muryango, agahagarara ku muryango akifata gutya. Ukuntu bambeshyera, urumva? Muhogo. Nzovu, uri koko uricara ugatekereza ukumva uzagura imodoka? Ntukamucire. Nese ko kuki ntayigura? Ufite icyizere? Icyizere ndagifite nyine. Se mu myaka 2 umuntu agiye abika neza cyangwa 3, ntiwaba uyifite? Ubika iki se? Abanyakigali tubona aka kanya bararyoroheje. Ni sawa. Ikibuno cyaje. Ariko se wakibona? Wicare neza urebe. Haguruka ukereke abafollowers. Followers. Ukereke abafollowers. Nta kibuno mfite. Nta kibuno mfite. Sha nawe ngukumbuye kukuryamaho yaka. Arakaye. Sorry, your airtime is below minimum balance. Please recharge your account. Sorry, you many can, you many many balance. Please, you count your count. Hereza akabando kanjye. I give it to you. Receive husband. Receive husband now. Receive it. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Here we go. Anything that will delay your husband from the north, from the south, from the north, from the south, receive it now. Receive it. Receive it now. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Prophesy to you tonight that before the end of this year, you will receive your husband. Talk for me, my daughter. Daughter outside your talk for me. You will receive your husband in the back. Your men shall see your back and they will appreciate you. Wowe uzi kwirukanka? Nirukankana nawe. Nirukankana nawe. Ibeshyese. Nirukankana nawe. Ibeshyese. Nirukankana nawe iki? Hey, boss, utumye boss mwangiza. Utumye do do. Wagicucu. Do. Umva, Nzovu. Nzovu nakuniga hano. Do, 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 do. Do, turasa. Yewe, ntabwo nzi gutereta bya bindi ngo mo bébé, ngo chéri, ngo wambabarira, kuramo ikariso turyame, urampa ntabwo wenyine. Wambwa. Nzovu, tubwire, notification ni iki? Ukajya kumva ukumva ngo yabonye notification muri banki. Iyo ugereranyije notification Muri banki nguze si inguzanyo? Notification. Ni inguzanyo. Ego komana igira igiti cy'amahanga nyagasi. Urakanyambya nkumva nashyingurwa, ariko se mana, ako se kanyu Yaye, Yesu yasiramuwe nande? Ewe we. Ariko uzi ko buriya gusiramurwa ameze nka sutasira. Byadutse vuba. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? So ntabwo arasiramuwe, ibintu bya kera ntabwo biba byabisiramuwe. Papa se ni nkawe kandi kanyo, reka nkubwire. Wayibonye he ko washize? Akanyobwa, urambona uti? Ndakubona nk'ikintu cy'igikoropo basi cy'igitorosho bite ko washize? Ariko mana, ko mana, kanyo nisiga amamesa nkawe. Somebody come look at this. Wajya kumva umuntu arampamagaye, umukozi w'Imana, musengere ngo Imana impe inzu. Reka imiteto njye ndayigira. Imibonano mpuzabitsina mu gikoni? Oya. Ariko ikigiye. Ariko nayo bayireka. Oya, nawe biraryoha. Oya, oya, rekeraho. Koze buriya nibika yaza umu ADPR urimo abantu ngo biraryoha. Biraryoha. Uzi ko uri umu ADPR? Eee, mayoga, uzi ko none ubu ngubu bari gutumwa nongera nkabitekerezaho? Ye baba we, hari amasegonda ameze nk'aho ari 30 aba ari ayanyu nabuze ikintu. Ariko we, njye buriya nibaza umuntu ari nka buriya buryohe bwa buri munsi, bwa buri munsi, twazasanga twarabaye ibigori. Ni mu ijoro gusa. Uzi kuba wumva neza amashuka agakurura amashuka, ari ubushuka bwa turuwasi bwacika ukaburangiza inzara mana nyine, uba wumva uri gukoreshwa n'ibindi bintu utamenya akujogoza amasha wa mana urarema. Samondele. Baby amute amene. Amene amene yaye. Yunamye buhwagari. None se nkubaze ikibazo, uryamana n'umuntu arwaye sida unabizi ukanakorera? Cyane rwose. None se ntabwo uzi yuko Imana agiye gusunda Adamu na Eva, noneho Imana ikabwa Adamu na Eva ati: "Mbabarire, mbabarire, mbabarire, urwo rubuto ntimuzarurye." Cyari igihaza cya nyiranuba, cyari igihaza cya nyiranuba. None se uyu muntu yitwa nde? Yitwa nde? Mazamba Brage.